banze kumbaga nyine bigaragara yuko banze kumbaga barambwiye ngo ntago dushobora kukubaga genda usenge kandi ugende ujye mu kinyarwanda yewe se hashika nivurijeho ntuze ka kintu naho nifurijeho nakibagabaga nivurije ye nakabeza nagiye kugira ngo nsabe inge Kanombe barambwira ngo ningende nicareho kugira ngo nkomeze kwirwa ntanga amafaranga aha ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu aho umubyeyi witwa Mukagakwerere kuri ubu amaze igihe gisaga imyaka 5 n'amezi 6 atwitinda kuyibyara bikaba byarananiranye nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo kuyibyara bishobore kuba byananirana mbese inda ukuntu byagenze nasamye inda ariko 2018 iza kugenda ndayibura igiye ntumva bimeze nk'umuyaga uhushye mbese ngiye kumva numva nta mwana nyumva mu nda mpita niruka nkajya kwa muganga kandi nari narivuje noneho baransuzumye numva nta n'ikibazo rwose umwana yoba nsubiye kwa muganga ngiye kwa muganga bagiye kungara barambwira batereka date nta mwana turi kubona none se byagenze bite bate natwe ntabwo tubizi natwe tuyoboye ikibazo cyabaye barancisha mu cyuma bankora ibishoboka byose mbese nta kizamini na kimwe batamfasha birangije rero barambwira bati genda uzongere ugaruke nongera ndataha arambwira bati rero uzongere usubire kwa muganga ongera subira centre de sante ndongera bampima amaze kumpima barambwira bati rero ikintu twagukorera ati rwose turabona ibyawe bituyobeye ati rero ati tuzareba ukuntu bizagenda ati ugende uzongere ugaruke kangera none ubona nge barampima akomeza agaragaza uko yiyumva kuri ubu ngubu ndetse akagaragaza yuko n'abaganga bananiwe kuba bamubaga gusa bakaba baramubwiye ko agomba kujya mu bavuzi gakondo akaba ari ahera asaba abanyamasengesho kuba bamufasha agasenga ubundi satani agakorwa n'isoni harimo umwana njye mba numva yonka nk'abandi bana nk'uko nyine nari narabyaye abandi bana bise byarazaga bikongera bikagenda ubwo bonda mwumva nkumva ronka ariko noneho kubera ko muganga yambwiye ati ikintu ugiye mu kinyarwanda babashe kukubohora ati bya bintu byo kuzinga ati mbara kuzinze byarabananiye banze no kumbaga barambwiye ngo ntabwo bashobora kumbaga kuko muganga yarambwiye ngo ntabwo bashobora kumbaga kuko bambaze ntabwo kwiseta ati jya mu kinyarwanda ati ni bya bindi bakorera abagore ati baba bakuzinze ubwo ni uko nguko amuherezo ubona ari ayahe ngo ni ugutegereza imana yonyine nta kiri nakora kindi kuko no mu kinyarwanda nanze kosa kujyayo ko nabonye ko no mu kinyarwanda hari igihe nshobora kujyayo ugasanga nagiye mu bapfumu cyangwa ngagira n'iyindi myuka nkuramo ariko nkomeza gusenga imana ikambwira ngo nzagutabara imana ikambwira nzagutabara icyo bimbangamiyeho ni uko nta kintu mbashoboye gukora nta hantu mba mvuga ngo hari ikintu nakora nta n'ikiraka nakora nta n'uwo nagikorera kubera ko ahantu hose nabaye icuro ry'umugani uwo ari wese bavuga bati dore ni wa mugore umaze imyaka iyi n'iyi wahezwemo n'inda baharose ubwo urumva ko nanjye biba bimbangamiye ariko gusa kubera ko mba nizeye imana numva yuko imana izantabara nabo nabasaba inkunga y'amasengesho bakansengera 08 98 059 umwe mu baturanyi be n'abasobanura iby'iki kibazo cy'uyu mubyeyi gusa akagaragaza yuko biteguye ko satani agiye kuba yakorwa n'isoni imaze uyu mubyeyi inda akaba yayibyara uko yatwise nk'abandi babyeyi ariko nyine ndategereza kwivuka biranga nyine ura n'ikibazo cy'uko nyine yahuye n'abagizi bana be bakamuhemukira njyewe muzi 2017 batwite kugeza ubu ngubu nyine ibyara azayibyara kubera ko imana yavuganye natwe ko izamuha kubyara twizeye imana kandi turayitegereje igihe cyose amaze mu nda sugira ngo ibyo bikanze imana navuka azavuka nyine ari uruhinja nk'izindi nzakorwa n'isoni cyane ndetse n'abakozi be ndetse bamwara imana yacu ifite imbaraga n'ibi byose iba yabikoreye kugira ngo imbaraga zayo zigaragare ni mu gihe zimwe mu mpapuro z'abaganga bagiye batandukanye yaba ba CHK ndetse n'abakibagabaga zigaragaza yuko uyu mubyeyi yatwite ndetse n'umwana uri mu nda ari muzima ukaba wakibaza niba iyindi uyu mubyeyi azayibyara igiye kuzuza imyaka 6 bikakuyobera Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko ni mu karere ka Ngororo mu murenge wa Nyange aho kuri ubu tumwe mu tugari tugize uyu murenge wa Nyange twamaze kujya dufungirwamo bamwe mu baturage bataratanga ubwisungane mu kwivuza buzwi nka mituweli do sante nk'uko bamwe mu bagiye bafungirwa muri utu tugari babidutangarije nyine hari ukuntu baza nyine bagafata nk'umuntu utitanga mituweli wenda tuvuge nimba nta bushobozi afite bo bakababona yuko wenda abufite ariko kubwi ari ntabwo afite noneho niho hahandi nyine badufata bakatujyana wenda nk'ahantu bakadufungira ahantu runaka
ati mugomba kuvamo muzanye mituweli ntacyo kintu nkubwira cyambaye amasaha afunzwe umunsi wose ufunzwe wari ufunzwe nando wari ufungiwe hagana hehe gye na nafungiwe ku kagari kavuganyana ubundi mituweli ni ikintu cyiza ariko ntago uko abaturage batuye ariko banganya ubushobozi ariko neneho ntago umuturage nko mu byiciro by'ubudehe muno murenge wa Nyange ntago abaturage byiciro barimo ariko bijyanye n'imbaraga bafite cyangwa se n'ubushobozi bafite ibyukabona nibyo bigira ingaruka ku muturage muturage akaba yaba mu cyiciro cya mbere agafatwa mu cya gatatu ugasanga roho zangaruka n'ubundi arizo zimuriho ndetse ntahabwe n'ubukamburambaga rwo gusurwa bareba ubushobozi bwe cyaba rebe n'ubutaka tuye uko bungana uko bikorwa baraza nyine abayobozi baba babishinzwe bakaza bati muze mujye tujye kuduha mituweli iyo bakuvanye nka hariya bakakugeza bakuvanye nka nakugeza hariya bitanu biraboneka buriya ukuntu biba bimeze buri muntu wese aba yumva ko yakagombye gutanga mituweli ariko hari igihe abafite ubushobozi bw'ikeye bwo gutanga mituweli muza kubafatira mituweli haba harimo n'abayobozi urebye n'abayobozi bakomeza basaba ko bitakagombye kuba byakorwa uku nguku ngo ahubwo bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bakagombye kujya babanza kubasobanurira ubu bwiza bw'iyi mituweli do sante nk'icyo gihe rero bakagombye kwegera nk'umuturage mbese banashaka bakanagera no mu rugo rwiwe bakareba niba kuko afite umutungo wakavuyemo mituweli cyangwa se niba ari ntawo nyine bakamenya ngo umuturage abayeho k'ubu buryo naho ubundi kurebera ku gasozi gusa ngo runaka atuye hariya ngo afite ibintu yakakuyemo mituweli hajya abari ntabyo baza bo babaka ibyo babagenereyeho kubakuraho ariko nta mbaraga bafite zo kubibona ibyo ubona ari izihe ngaruka bizagera ku muturage umuturage azahora ari hasi nta terambere urabanza ukamugira inama ukamubwira ibyiza bya mituweli sibyo wamara kumubwira ibyiza bya mituweli akayitanga ku neza buri ikintu cyiza ni uko babahamagaza bahamagara mu nama bakabigisha bakabumvisha icyiza cya mituweli ni mu gihe kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Ngororero ariwe Nkusi Christophe maze adusubiza yuko ibi bitakagombye kuba umuyobozi yahutaza umuturage ngo ndetse na bamwe mu bayobozi bagize uruhare mu guhutaza aba baturage bagiye kuba bakurikiranwa oya ntabyo nzi kuko mituweli turabizi ifitiye abaturage akamaro ariko gutanga mituweli ni ukwigisha umuturage ukamusobanurira akamaro ka mituweli bamaze no kukamenya n'umuturage waba ufite ikibazo cyo kuyibona ako kanya ukamwigisha ngo yihutire kuyitanga ariko adahutajwe aho rero ho byaba biri ntabwo byaba byemewe kandi n'ubuyobozi bw'akarere ntabwo twabishyigikira icyo turibikoreho tugiye gushakisha amakuru aho byaba biri bihagarare n'uwaba bikora w'umuyobozi abe yabibazwa kuko mituweli ni ukwigisha umuturage akayitanga ku bushake bwe amaze kumva akamaro izamumarira si muri aka karere ka Ngororero honyine hagaragaye bamwe mu baturage bavuga ko bagiye bafungwa bazira kuba bataratanze ubwisungane mu kwivuza buzwi nka mituweli do sante dore ko no mu bindi bice by'igihugu naho hagiye hagaragara bamwe mu baturage bagiye bafungwa bazira kudatanga ubu bwisungane mu kwivuza ibi bikaba bibaye mu gihe leta ikomeza kugenda yamagana bamwe mu bayobozi bahohotera abaturage Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Ngororero Mu mwaka w'2018 nibwo guverinoma y'u Rwanda yatangije gahunda y'ubwiteganyirize bw'igihe kirekire yiswe Ejo Heza igamije kuzamura igipimo cy'ubwiteganyirize mu gihugu no kuzamura ubukungu muri rusange ubwiyi gahunda yatangizwaga umunyarwanda uri mu cyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri byasabwaga ko yizigama 15 mu gihe kingana n'umwaka leta ikamwongerera 2018 uri mu cyiciro cya gatatu asabwa kwizigamira amafaranga 18,000 ku mwaka leta ikamwongeraho 9,000 naho uri mu cyiciro cya kane cy'ubudehe bisabwa ko agomba kwizigamira 72,000 ntagira icyo leta imwongereraho kuva iyi gahunda yatangizwa
bamwe mu baturage batuye mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Byumba kuri mikoro za BTN TV bavuga ko kubiga gahunda yatangizwa bafite impungenge ku mafaranga bizigamye muri iyi gahunda ya Ejo Heza nayo bongerewe na guverinoma ngo kuko batazi umubare wayo bakaba banafite impungenge ku icungwa ry'aya mafaranga. Ejo Heza ndayizi nyine kuko igirira neza akamara umuntu yabapfuye bakamuha inkisanduka yo kumushyinguramo. Sibyo ubwo rero njyewe nagize n'Imana hari umukobwa nari naragwajije bamujyana mu bitaro by'Indera bamunyandikaho mfata 5,500 nabo 5,500 barabimbwiye yuko nindamuka nitabwa Imana n'umuntu turi kumwe niyo napfa yasigara yafata. Kuri ubu maze kugeza amangahe nk'ubu ni menshi kuko ndangije imyaka 2 bayampa. Ntabwo nyazi rwose Ejo Heza kuko bantwara 500 buri gihe bakabitumenyesha umuntu akama usibye jera wigeze ambwira nyine yaciye nk'imyaka 4 pe arambwira ngo ngejeje 17 ni kera kandi bagikorera kuri banki igana ahangaha none ubu bakorera kuri banki yaho ngo bakubwiye ngo iki ngo bazayahemba abakozi ntangira kugira ubwo mbere baravugaga ngo batayaduha ngo ndetse bazagera aho bayatwongerere none ubu ngubu byararangiye ndicecekera nkayatanga gusa nkatuze ntabwo mbizi ntabwo nzi nayo ngejeje njyewe amafaranga ayo Heza baratubwiye ngo nituyashyiremo ngo nidupfa ngo bazajya batuburamo ingobyi ubundi ngo wasigaye bayamuyagiremo turabitubwira tukabyakira neza twabyanga mubona akagombye gukorwa ikinono muri rusange nk'abageze mu zabukuru batubwira amafaranga agezemo bakayadufasha nyine tukabazapfa twayariye. Nakwifuza ko ayo mafaranga hari akamaro yamarira kuko ntabwo yapfa kuza gusa nta kamaro maze abazaba afite akamaro rwose iyo nicyo cyifuza mfite ariko ntabwo uzi nyine umubare wayo. Umubare wayo ntabwo rero nayamenya. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Byumba Bwanangezaho Umuremyi Theoneste mu ijwi rye adusubiza agira ati nirakoze birumvikana kwizera gahunda yaceza amasaha aca kuri telefoni y'umuntu imwe namubaruyeho ngo ni ikibazo cyo kujya kubasobanura uburyo yabona ko ubundi akanyenyeri 666 urwego ubundi hari sisitemu ibikirwa bakurikiza amabwiriza bagacekinga maze kugera kuri konti yawe ariko bakora abakecuru nyine uretse n'abakecuru n'abaturage batabizi ngo ni igisabwa ukangura kuba kujya kubicirana kabiri kuko wagenda abona uko bizigama tubicishije amasuro kuri ba midugudu ndetse n'abutugari. Nubwo iki kibazo kigaragajwe n'abaturage batuye muri uyu murenge wa Byumba ho mu karere ka Gicumbi ni ikibazo kiri mu gihugu hose kuko nta munyarwanda n'umwe uzi umubare w'amafaranga amaze kwizigama muri iyi gahunda nayo yaba yarahawe na guverinoma ibyo basaba ko ibi byakagombye kuzajya bitangazwa. Guverinoma y'u Rwanda yihaye intego yo kuzamura urwego rw'ubwizigame kuva ku gipimo cy'icumi n'ibice 6% kugera kuri 23% kuva 2018 kugeza mu mwaka 2024. BTN TV mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Byumba Ndindahiro Valence Papi.